perezida Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda wamuhakanye cyangwa se bibaye ngombwa bakamuhakanya akinjira mu kibazo cya Kongo cyakemuka. Ndabiza hano muri wite mushishura umeza muhaguruke muri benshi ngo ah ngo gute se ngo kuki atagikimuye kandi wenda aturiye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibirenge byacu byamaze kwikorera mu ntambara ya gatatu y'isi. Ngiye guhita nkwereka yari intambara ya mbere y'isi yo muri 14 kuva ku itariki ya mbere z'ukwa munani nuko at the same time nuko itariki ya gatatu abadagi biyemeza guhita badekarira intambara ku Rusiya ndetse no mu Faransa. Nyamara mu bizinezi ku itariki ya mbere z'ukwa munani bari dekaraye batangiza intambara igitero kikarunduba ku gihugu cy'u Rusiya. Cyari gikomeye muri kiriya gihe ntibigeze batekereza kabiri ku itariki ya gatatu bahita bataka u Faransa ya Memata. Kuri aka kantu mwabonye ibintu byabaye kuri perezida w'u Faransa Emmanuel Macron abarusiya bamubwiye ati gasopu n'undi munsi uraramukugiye muri iyo ndege ukajya muri Ukraine. Nyuma y'iki gihe muzaba muri kwandika ibindi bintu ipari irifi n'ibindi bitangazamakuru bikomeye iwanyu bazaba bari kwandika ibindi bintu. Macron yahise asubika urugendo yaragiye kugira ku butaka bwa Ukraine. Rero ntabwo ibi bihugu bikomeye bikeneye uko Afurika igira abagabo bakomeye. Ibi bintu ndibuze guhita mbihuza n'ikintu nakubwiye ngo perezida Paul Kagame nk'uwamuha amahirwe yo kwinjira ku butaka bwa Kongo mu kibazo cya Kongo cyakemuka. Ariko ibintu bihugu byaba bihombye. Yes, reka anongere mbasuze rero kandi mbifurize kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese turi kubona amakuru yacu mu biganiro mu buhamya. Of course na gahunda zitandukanye ariko ntabwo ndatangira kubona abantu benshi bifuza kujya badusangiza ubuhamya bushobora kugira icyo butumarira nk'abaturage bo mu karere mu bihe bigiye bitandukanye. Biroroshye cyane yuko nimero yanjye muba mubona ku rubuga muba mushobora kuyifashisha mu gihe mubona hari ubuhamya bushobora kugirira akamaro rubanda cyangwa se abaturage tubanamo kuri uyu murongo baba badukurikiye bari hirya no hino. Ngwaho ikaze mu mboni mu karere y'aka kanya. Hanyuma mfite ingingo nyinshi nari nifuje yuko twavuganaho cyangwa se twaganiraho ariko bitewe n'uburyo naje kubona ko izo ngingo zose zikeneye ko nge namwe tuzivuganaho ni kiganiro imbone mu karere ino munsi nifuza ko muri buze kugira mu ruhare rukomeye cyane mu buryo bw'ibitekerezo mu buryo bwo kungurana ibitekerezo mu buryo bwo kwibukiranya kuko ni ibintu biremereye nshaka ko tuvuganaho. Ni ingingo zigera kuri enye zisaga eshanu ariko ziremereye. Mbashimire cyane abo twabanye mu biganiro bibanziriza iki kiganiro. Hari ibiganiro byatambutse mu buryo bw'ibyegeranyo, hari n'ibiganiro byatambutse mu buryo bwa live hose. Reka mbashimire mbikuye ku mutima. Inkuru mperutse gutambutsa mu kanya yavugaga ibijyanye n'itwikwa rya ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Kinshasa. Hari abantu nabonye mwayakiriye mu buryo butandukanye, hari abavuze yuko nayitambukije n'abanzi gukosora mu bintu byinshi. Hari aho kuko ni amakuru yavugaga ibijyanye n'iyicwa ry'umwe mu bakomando cyangwa se babarizwa muri ino unité spéciale y'igisirikare cya Congo izwi ku izina rya Hibu. Nabisanishije na FDLR, hari uwaje nkusura mbwira yuko ngo nibeshye ngo Hibu ari unité spéciale ya force cyangwa se ya FARDC abo bantu basirikare ba Congo. Mu by'ukuri ntago biriya bintu nari mbivuze mbiyoboye yuko Hibu ari unité spéciale y'igisirikare cya Congo. Ariko kuba nabisanishije na FDLR, hari amakuru ufite uburenganzira bwo kubyakira uburyo ubishakamo, ariko hari amakuru yamaze kumenyekana ku gisirikare cya Congo mu basirikare b'imbere byitwa ko bakomeye mu mirwanire na strategi za gisirikare FDLR buri irimo kandi iri ku isonga. Ugerageze usome wifashishije imbuga zitandukanye n'ibitangazamakuru by'indani bishobora kuguha amakuru ya nyayo. Hari n'ibivugwa yuko abasirikare ba Tshisekedi bari muri public guards, muri ekipi ishinzwe kurinda Tshisekedi, naho ubwabo harimo FDLR. Umutwe witwa CRAP murawuzi, twawita nka unité spéciale ya FDLR. Bivugwa ko havamo abakomando bafasha aho urwana niranye igisirikare cya Congo. So niyo mpamvu rero kaba katambutsemo kuri ya ntuka bo kunkusura. Ni byiza ndanabikunda, ntugire ngo ndakurwanyije, ariko nagira ngo nkubwire impamvu nabisanishije cyangwa se nabihuje. Ntabwo nyewe ko Hibu nyine ari umutwe w'itsinda ry'abasirikare nyine kabuhariwe mu gisirikare cya Congo, ariko bitabujije yuko baba bafitemo n'abasirikare bo muri FDLR kuko Congo irabyemera yuko FDLR bafitanye imikoranire n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemera ko bafitanye imikoranire hafi n'abarwanyi ba FDLR. So ibyo rero reka tukaci hejuru ikaze mu mboni mu karere yacu yo kuri uno munsi. Nakubwiye yuko byansabye byabaye ngombwa yuko onshoti listinga cyangwa se nshyira kuri listing nshaka ko tuganira mukuru agatibi mu mwihangane kino kiganiro ntimugire ubute bwo kugikurikira. Ndagira nkubwire yuko ibintu nshaka ko tuganiraho byose ndagenda nkwereka imibare n'ibimenyetso. Aka kanya ejo niriwe nsoma kuva ejo nakomeje kugenda nifashisha ibitangazamakuru bitandukanye, nkomeza kugenda nifashisha amateka ya kahise ibyatumye ninjira mu ntambara ya mbere y'isi, ninjira no mu ntambara ya kabiri y'isi. Mu by'ukuri twinjiye mu isi mbi cyane cyangwa twinjiye mu isi iri mu bihe bibi cyane, hahandi twanga kwita ikintu izina tugomba kucyita ngo dutegereje yuko abahanga bari buze kucyita izina. Nashaka kukubwira yuko ingingo nshaka ko tuganiraho aka kanya
bibaye ngombwa kwirengagiza ibyo dutegereje ko bahanga bazatwandikira kugira ngo twite ibintu uko tugomba kubyita. Hari ibimenyetso bigaragaza yuko isi iri gukoza ibirenge mu ntambara ya gatatu y'isi. Ibi ndaza kwifashisha ibimare imibare n'ibimenyetso mbibasobanurire neza kugira ngo tujyane muri iki kiganiro. Ari naho ndibuze gukenera ibitekerezo byanyu kuko nshobora kuba mfite abantu hano bandusha amakuru menshi cyane ku nshaka ko tuganiraho kuko ikitwa imboni mu karere ntabwo ari ikiganiro cya rugamba n'ikiganiro cyanjye namwe. Ati ku iyihe mpamvu ndi kukubwira ku isi iri gukuza ibirenge mu ntambara ya gatatu y'isi nubwo abahanga batarifuza kubyandika nubwo ino miryango ishinzwe kudushyirira ibintu mu nyandiko tuzajya twifashisha kuko amajenerasiyo azajya agenda asimburanya bataremera kugira icyo babivugaho. Ndabikwinjiza mu byumve neza kandi bifiteho bihuriye n'akarere turimo k'ibiyaga bigari bifiteho bihuriye n'intambara yaciye kuba iri ku butaka bwa Congo, intambara iri kugira ingaruka ku gihugu cy'u Rwanda, ku gihugu cy'u Burundi, ku gihugu cya Uganda, ku gihugu cya Tanzania. Ibyo ni ibihugu nk'ibyiri biri hafi ahangaha ni muri gihugu cya Kenya. Uganda y'amajyepfo yo sindibuze kuyitendaho cyane. Bo icya kabiri hari ikintu kigoye cyane. Afurika turi mwaka kanya umugabane wa Afurika, nashatse kubabwira yuko ukeneye abantu bafite panafricanisme muri bo, ariko ndakubwira yuko birakomeye. Afurika irabakeneye kano kanya, ariko birakomeye kugira abantu bafite panafricanisme muri bo kano kanya ku butaka bwa Afurika. Birakomeye cyane kuko ibi bihugu bikomeye cyane byacanye ku maso kurusha ikindi gihe cyabayeho. Ni mureba amakudeta atari kuvugiriza ku butaka bwa Afurika, ibihugu bikomeye bigahita bihaguruka bigakoma mu mashyati, turaje tubarahire, tubafatire ibihano, imitungo yanyu tuyifatire, ingendo z'indege zanyu. Mwabonye ibihugu bigira muri kuri bitatu hano muri Afurika byabereyemo kudeta at the same time hafi umwaka umwe. Mwarabibonye kwa Badumbuya, mwarabibonye kwa hano muri Nigeri, mwarabibonye muri za Burkina Faso. Ibyo ngibyo bano bajini bari gukora mako ntabwo ari uko banza Afurika, ntabwo ari uko banza ibihugu byabo. Harimo ibintu birimwo bikorerwamo n'abaperezida bari kuri ku butegetsi, ariko baba barabaye nomme par ibihugu binini. Ibihugu binini bakeneye kubakomeza kubakoresha ibyo bifuza. So ibyo turi buze kubivaho, hari indi ngingo ikomeye nshaka ko tuganiraho hano hantu. Uze kwicara ku gatebe kawe ubitekerezeho kabiri. Ingingo nshaka ko turi buze kuganiraho iragira iti Perezida Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda wamuha akanya cyangwa se bibaye ngombwa bakamuha akanya akinjira mu kibazo cya Congo cyakemuka. Ndabiza hano muri buhite mushishura umeza muhaguruke muri benshi ngo ngo gute se ngo kuki atagikemuye kandi wenda aturiye Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Paul Kagame aramusaha icyo twakita opportunity cyangwa se akanya kuko yakinjira mu kibazo cya Congo ofisiyeroma. Imibare n'ibimenyetso ndibuze kukugarukiraho no biragaragaza yuko ikibazo kiri ku butaka bwa Congo cyakemuka. Ariko biramutse bigenze gutyo, ibihugu bikomeye byahomba percentage nini cyane, kukuba akarere k'ibiyaga bigari twibereye mu kaduruvayo, twibereye mu ntambara z'urudaca. Nakubwiye ko icyo kintu muze kwicara, ndashaka ko turakiganiraho. Ndakwereka impamvu nifuje kubereka izi ngingo no kuzibasobanuriraho no kuziganiraho. Ibitekerezo byanyu nabyo biribuze kuza bigira ibyo bimbwiraho ati hani byakunda cyangwa se byakunda, ariko ngiye ndibwifashisha imibare n'ibimenyetso bitarimwe amarangamutima na zero. Kagame ahawe akanya, ntawe umuhagaze hejuru no kumbwira ngo subira inyuma bigenze gutya, akinjira mu kibazo cya Congo cyakemuka. Iyo ngingo nituyivaho, ndaza gukenera ibibazo ibitekerezo byanyu. Impamvu ndakwereka impamvu muzi ibyo bintu byose ndi kukubwira bishoboka. So mbaha ikazi rero mu mboni mu karere yacu yo kuri uno munsi, ni munyemere rero muze tuganire mu buryo burambuye. Impamvu natangiye mbabwira ngo turi mu isi iri mu kaga gakomeye cyane, ubyemere cyangwa ubyange, iyi si yacu kano kanya yose iri muri sisiteme cyangwa se muri stili ya kapitalisme. Iyi ni si kapitalisme, ni sisiteme y'Abanyamerika, aho nyir'imbaraga, aho nyir'ukubasha guhangana, aho nyir'ukubasha gutobora gukoresha icyo twakita ikiguzi cyacyo cyose ukagira ku cyo ushaka ugikoresha bigakunda. Abarusiya bahoze ari abakomunisme baje gusanga ko ibyo bintu bitazatuma bagira great nation nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimeze, nabo bamaze kugwa mu mutego wo kuba abakapitalisme. Nta yandi mahitamo bafite ku isi ya kakanya. So ikintu nshaka kukubwira, yaba intambara ya mbere y'isi yaba n'intambara ya kabiri y'isi, impamvu nakubwiye ngo twatangiye kwikuriza ibirenge mu ntambara ya gatatu y'isi, nubwo abahanga batarabishyira ku nyandiko ngo tuzi itangazamakuru natwe tuvuge, kuko twirinda kuvuga ibintu rimwe na rimwe tuzajyanwa imbere y'inzego bakabidusobanuza ugasanga biradukurikiranye. Ariko mu by'ukuri kwa nyako, abasesenguzi babona ibyo bintu muri ubwo buryo, ibirenge byacu byamaze kwikorera mu ntambara ya gatatu y'isi. Ngiye guhita nkwereka yaba intambara ya mbere y'isi yo muri 14
kuva ku itariki ya mbere z'ukwa munani nubi adese mutayi muri ku itariki ya gatatu abadagi biyemeza guhita badekarira intambara ku Rusiya ndetse no mu Faransa nyamwe bizi neze ku itariki ya mbere z'ukwa munani bari dekaraye batangira batangiza intambara igitero karundura ku gihugu cy'u Rusiya cyari gikomeye muri kiriya gihe nibigeze batekereza kabiri ku itariki ya gatatu bahita bataka ku Faransa amenye ta adese mutayi bahita bataka ubu Faransa intambara ya mbere y'isi itangira ubwo iyi ntambara ya mbere y'isi yashojwe n'aba badagi kuko bose yabi ya mbere y'isi abaza amateka murabizi kumusha yabi ntambara ya mbere y'isi yabi ya kabiri abadagi nibo babaye gashoza ntambara ku buryo buri kiriye ni nabo bagiye bayidekarara mu buryo bwo kwitwa intambara ya mbere y'isi muzi uko byagiye bigenda niho navuze ngo harabize amateka cyane kumusha ariko ngiye nagira ngo muzi ibyo bihe muzi izo evenoma na evenoma turi mwaka kanya mu isi yaka kanya muri no generation y'iterambere aho izi aho ibi bibiri bitandukaniye byonyine ku ntambara ya mbere y'isi n'intambara ya kabiri y'isi nuko isi turi mwaka kanya ifite icyo twakwita high technology ugereranyije na kiriya gihe haba muri 14 haba no muri 39 kiragiye ikoranabuhanga ryaho ryari riri hasi ugereranyije n'iryaka kanya ariko mentalite ziri mu bategetsi ba kiriya gihe n'izaka kanya same uzi kwicara niba umbwira ati hoya ibitekerezo byanyu niyo mpamvu bikenewe ariyo mpamvu ndi gushingiraho mbabwira ngo nubwo abahanga batarabitwandikira murasesengura murabizi ariko muzi kugereranya biriya bihe n'igihe kano kanya turimo n'ibi intambara ya mbere y'isi yarashowe n'abadage bari bashyigikiwe na Empire Ottomani na Hungary ariko abataliyani turi tukaza gusangamo ko bahise binjira muri iriya ntambara n'ubwongereza bukinjiramo na leta z'ubumwe za Amerika zikinjiramo zijya gufasha Ubufaransa zijya gufasha n'Abarusiya ahadagi ntambara zose tubona ko banazitsindwaga ndagira ngo mpite icyo ni cyambere ndi guhuza nshaka guhuza n'ibihe turimo sibyo ni cyambere nshaka guhuriza n'ibihe turimo ubuda abanyamerika none igitangaje ariko impamvu nakubwiraga ngo uburusiya bwisanze ku buryo busigaranye bw'aka kanya no kuba great super power ari ugukoresha system ya capitalism ariho bari gufata abacancuro bakabohereza mu bihugu hirya no hino gushaka amafaranga yinjira muri guverinoma y'Urusi ezera amafaranga kugira ngo gikomifuka yari bacancuro gusa none se igisirikare leta zunze ubumwe za Amerika ntifite igisirikare cy'ikinyamwuga kijya gukora akazi hanze ko kwishyurwa mu kuvuga ko bagiye kubohora abantu bashimutswe n'ibindi nk'ibyo byose kugaruza amato yashimutiwe mu nyanja n'ibindi nk'ibyo reka niye kubita abacancuro kuko Amerika irakomeye wenda nta wamenya ariko mu by'ukuri bafite igisirikare cyitwa ko gikora kinyamwuga muri ubwo buryo ntabyo ntabushobora gusanga nawe gitaniye rero n'abari abacancuro boherezwa n'abarusiya bakigira mu biraka by'intambara special force ikava ku Burusiya bikava mu kitwa Wagner ikajya kwikorera ibiraka by'intambara hirya no hino so ubwo ngiye guhuza igice cya mbere cy'intambara ya mbere y'isi n'icya kabiri none mpite mpuza na kanya turi mwaka kanya intambara ya mbere uhita ukurikira wowe ukuntu ibyo bihugu byagiye bigunganira ngo bigatabarana ku itariki ya mbere n'itariki ya gatatu urahinanye aho ni muri 14 bukomeza kugenda kugera muri 19 nubwo tubona ko muri 1917 bano Barusiya bari binjijwe mu ntambara banarashweho ku gahato ariko baje kugeraho bikura mu ntambara babona ko iby'intambara bitari gukomeza kugira icyo bibagezaho bayivamo irakomeza ariko nibura kugera kuri muri 19 n'ubundi abadagi bashoje intambara ntibigeze bayitsinda and even if ari nabo babaye gashoza ntambara ku ntambara ya kabiri y'isi nabwo ikintu gishekeje iya mbere ubudage bwagiye bifashije Empire Ottomani na Hungary hafi aho ngaho bati mureke turwane intambara y'igipatane intambara ya kabiri ku bwa Adolf Hitler abataliyani baraza bajya mu bitugu by'abadage n'abayapani so ubudage nanone ubutaliyani bibiko kuri parti ya mbere mu ntambara ya mbere y'isi bwari buri inyuma ya France bwari buri inyuma y'Abarusiya n'Abongereza n'Abanyamerika nabo bagiye bagenda binjira mu ntambara bya hato na hato ariko ku gice cya kabiri mu ntambara ya kabiri y'isi noneho ndagira ngo ngenze kwinjiza mu kintu kivuga ngo kuri ibihugu bigiye nubwo kano kanya tutari kwemera cyangwa tutari gushaka kubyita intambara ya gatatu y'isi muzi kumbabarira babahanga dufite abahanga cyane nabonye nyine mushaka ko ibintu bigendera mu nyandiko cyane mushaka ko ibintu bigendera mu nyandiko cyane mushaka ibintu bigendera mu byasohowe n'iyo miryango mpuzamahanga kano kanya itari kugira ikimarira amaraso ari kumeneka ku isi mu nguni zitandukanye biteye n'agahinda niba ndi kukwereka ukuntu ibihugu byagiye bimwe biva ku bindi bikihuza nagiye nkwereka ko nabo bitaniye n'aka kanya turimo intambara ya kabiri y'isi abataliyani abayapani na Germany aho Germany yashaka gufata igihugu cya Polande abongereza bati ntibiri bukunde leta zunze ubumwe za Amerika nabo baraza hafi bati ntibyashoboka n'umurusiya aragaruka ati ntibiri bukunde uri kumva intambara y'igipatane irongera itangira ubwo ngubwo nanone muzi uko byagiye bigendekera za Nagasaki na za Hiroshima n'andi atandukanye mu ntambara ya kabiri y'isi n'ubundi umudage irongera atsinda iyo ntambara muri 45 icyo twitaga intambara z'isi kuva icyo gihe dutangira kugikura wa maso
ku itariki ya 20 ingira ngo ni ya 25 ya 24 z'ukwezi kwa kabiri 24 25 z'ukwezi kwa kabiri 2020 sibyo 2022 igisasu cy'ambere cy'abarusiya cyitikwe ku butaka bwa Ukraine intambara itangira ubwo ngubwo mu kwa kabiri 2022 2023 2024 imyaka ibiri iruzuye agahinda gakomeye nashakaga kukubwira ngo tuzishimira kuri iki ntambara ya gatatu y'isi nubwo wenda ntacyo bimaze kwita intambara y'isi ariko ngendagira mu nkwirike uburyo kirimo umuntu kiri guhumba kandi n'ukuri reality n'uko dufite abagabo bakomeye bakabaye bahusha bino bintu ariko bitewe na cya kintu natangiye nkubwira cya capitalisme gikomeye cyane ubu byagorana yuko komunisme twari tuzi ku basoviyete kumwe bw'abasoviyete akakanya succeeding muri izi ntambara mu buryo umwe cyangwa ubundi ni ntambara ifite uhuriye n'uburyo bwa ekonomike ni ntambara zige zigwanwa ku buryo burenga inyungu politique zibezinze ku nyungu kuri ekonomike cyane abanyamerika bice soko ry'abandi bacuruze none se amato yavaga ibinyampeke ntimuzi ubwato bwaheze mu nyanja n'ubwazanaga ibicuruzwa birimo ibinyampeke amavuta n'ibindi nk'ibyo byose ingano mwarabonye muri Afrika intambara ya kuva mu kwezi kwa kabiri intambara yatangira intambara y'abarusiya yatangira muri Ukraine mwabonye ko Afrika akaga twahise tugwamo ibitoro birahenda amavuta arahenda n'ibindi byose nk'ibyo byose nashaka kuwereka ngo ni intambara isigaye ifite imbaraga zishingiye kuri ekonomi kuruta politiki ubyemere cyangwa ntubyemere mu buhanga bwawe niyo mpamvu mba naje kugira ngo dusangire ibitekerezo ntabwo ndi kubikubwira nk'umuhanga ndi kubikubwira nk'umusomyi uhuza icyo twakwita evenoma ngiye n'umusomyi ntunyite umuhanga ndumusomyi ahubwo nsoma ibintu ngiye nkagenda nk'umpuza nkanasesengura kugira ngo turebe turihehe intambara ya gatatu y'isi noneho reka kintu gice kugira ngo nkiveho reka nkumvishe aho duhagaze kuva ku itariki ya 24/25 Russia idikarira intambara ku gihugu cya Ukraine muri bice bya Lancaster na Zadoniski nyuma yuko bari bumvise uko biriya bice bigiye kwigenga banatangiye kukoruganiza operasiyo za gisirikare zigiye kuhakorera akazi bati ntibiri bukunde none se byagenze bite abarusiya badikaraye intambara hariya intambara iratangiye nito yose inkuta zabo barazityaza imbunda bazifura mu bubiko inkuta ziva mu rwubati bati tugiye guhangana n'uwise umurusiya nyamara iyi neto iri kuza kwegurira intwaro zayo ku murusiya bigeze kuba bari kumwe mu ntambara ya kabiri y'isi ndagira ngo ngende guhuriza ibintu wumva aho turatakanya intambara neto hari sinzi ry'abasirikare kugeza ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta ntambara batagira mu ruhare menye nta ntambara buriya izaba ku isi USA badafite mu ruhare niba ugira ngo ndabeshya uzumva ari intambara ebyiri uri umuhanga pe warasomye intambara ariko zizwe uzumva ari intambara ebyiri Leta Zunze Ubumwe za Amerika idafite mwakaruko aka kanya imbunda kuva ku kabunda ka masotera gato kugera kuri kumbunda kugeza kumbunda hari imbunda ya nyuma ni yeburi kugeza kuri rocket za balistique zihanura indege n'ibindi nk'ibyo byose n'imitamenwa ni mwabonye ubwato bwa mbere hari amato abiri y'intambara karundura yamanutse mu nyanja y'umukara ba think no bari mu nyanja y'umukara yerekeza muri Ukraine atanzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiye gutanga umusada kugira ngo bahangane n'abarusiya izo ntambara zose Amerika zabaye zose nta nini mwigeze ukorerwa ku butaka butagatifu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu cy'abahanga great nation na niba hari yuzi wuzu muri comment biremewe ntayo ndi nta comment ndi gusiba izi ntambara zose tubonye yaba intambara ya mbere y'isi intambara ya kabiri y'isi and even if kiriya gisasu cyatewe na Gasaki na Hiroshima cyoherejwe n'abanyamerika nta kigeze gisubiza ngo kivo ngo kigo muri Amerika uretse 2001 kiriya gitero bise gitero cy'ibyihebe bikagonga za Pentagone nabwo nubonabonye abahanga bavuga yuko hari ukuntu byose ndi bubigarukeho ngo nshinje Amerika ibintu byinshi ariko hari ukuntu abahanga nabo iyo babivuga kiriya gitero cya Osama bin Laden bashinje Osama nabwo hari ukuntu babigurufanura tukabona yuko uko kitiriwe cyangwa se uko twabyakiriye mu itangazamakuru atari ko kuri kwa nyako bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo izi ntambara zose ziri kuba Ukraine bayishoje intambara kugeza amagingo ya agahinda nakubwiye kugira ngo nsoze kino gice kuva ku itariki ya 24/25 z'ukwezi kwa kabiri 2022 nibura baravuga yuko hagati y'ibihumbi 120 n'ibihumbi 170 by'inzira karengane amaraso yazo yaramenetse UN iricaye kureba za Wolfram za World Bank za what and what abafite ubushobozi n'isinzi ry'amafaranga bibiri muri misiyo bamwe bagiye banatembera bakagiye gusura Zelensky
Perezida Volodymyr Zelensky umugabo w'ikinira gurwenya kakanye akaba yarabaye umutegetsi akakanye hari igihe ashobora kwicara ku meza nawe akavuga ati byambayeho n'ibiki. Iyi ntambara yayinjijwemo n'ibihugu bikomeye kuko byari bizi icyo bishaka n'icyo bizungukira muri ziriya gahunda zose. Kugeza ubu ngubu Zelensky inyungu afite ni iriye, imijyi ye yarasenyutse ku buryo niyo mwamufasha ka gihumbi kugira ngo tuzongere kubona imijyi iriya mijyi yagiye irindimuka yagiye isenyuka ikaba umuyonga, bizasaba ibinyacumi ibinyijana ahubwo kugira ngo twongere kubona ubutaka nka buriya. Amerika target yari ifite sutekereza ko yaba batarayigezeho. Intambara igiye kumara imyaka ibiri yose rwesura na Amerika ariko yohereza imbunda samutime twabonye kohereza n'abasirikari. Ikindi nkiri kuri aka kantu mwabonye ibintu byabaye kuri perezida w'u Fransa Emmanuel Macron abarusiya bamubwiye ati gasopo n'undi munsi uraramukugiye muri iyo ndege ukajya muri Ukraine. Nyuma y'iki gihe muzaba muri kwandika ibindi bintu ipari irifi n'ibindi bitangazamakuru bikomeye iwanyu bazaba bari kwandika ibindi bintu. Macron yahise asubika urugendo yari agiye kugira ku butaka bwa Ukraine, sibyo? Yahise asubika urwo rugendo. Nagira ngo mpumvishe ngo tweye kugira amarangamutima cyane ngo tubone ngo ibintu biri kuba ku butaka bwa Congo ni ibintu by'aba bayobozi by'aba bakuru b'ibihugu bacu, ibihugu bikomeye ubiyemere cyangwa ubyange. Wende ejo uzabona batakiri gutuma mvugira kuri izi mikoro simbizi, ariko nzaba narababwiye mu by'ukuri ibihugu bikomeye ntago utu tuntu bari gukora ari utuntu twakakanye, ni ibintu byahereye kera n'umurage tubana nawo kuri iyi si. Twarakoronijwe nka Afurika ariko gahinda gahari n'abagabo hano ku butaka bwa Afurika bagerageje kurwanya icyo twakwita iyo colonization n'ubundi ikomeje gukorwa mu bantu uko babagenza. Muammar Gaddafi se ntimuzi uko byagenze muri Libya? Ngaho ufata amateka yo kubwa Muammar Gaddafi bise umunyagitugu, ufate n'amateka Libya irimo kano kanya, impunzi ziva muri Libya zijya mu bihugu byinshi hirya no hino zirandagaye ni nyinshi. Mu by'ukuri ntabwo ariko bari abaturage ba Libya babyifuje, ariko umunyamerika nibyo yifuje kuko itangazamakuru n'ubushakashatsi bugaragaza yuko iyicwa rya Muammar Gaddafi ryagizwemo uruhare na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku nyungu zimwe cyangwa izindi. Ndi kuvuga ibyanditswe, ntabwo ndi kuvuga ibyanjye nka rugamba mbaye niseguye, ariko ndi kuvuga ibigaragara byanditswe. Umugabo yarishwe byararangiye. Rero ntabwo ibihugu bikomeye bikeneye yuko Afurika igira abagabo bakomeye. Ibi bintu ndibuze guhita mbihuza n'ikintu nakubwiye ngo Perezida Paul Kagame nk'uwamuha amahirwe yo kwinjira ku butaka bwa Congo mu kibazo cya Congo cyakemuka. Ariko ibintu bihugu byaba bihombye, niyo mpamvu birimo imbogamizi. Niyo mpamvu nawe agira ati ntabwo imitwaro y'ibihugu nzayikorera kuko niyo n'igihugu gituranye kigerageje gukemura ibyo bintu mu buryo bwiza, mwe mwumva ko turi abanzi, agahitamo kwituriza agacungana n'iby'igihugu cye kandi murabona ko bimeze neza. Nimbigeraho ndaza kukwereka impamvu zirenze eshatu yinjiyemo byakunda. Ariko ntago buriya nta nubwo ibintu bihugu by'amahanga nakubwira ko byishimira, reka niyo mpamvu n'ibihugu duturanye bigwa mu mutego wo kwanga u Rwanda no guhora ruvugwa nabi birakoreshwa nabyo. Ntago ari byo, ntago ndayishimiye yagira amahitamo yo kumva ko yashyira ibirego ku Rwanda, nta nyungu n'imwe mu bundi yabigiramo. Ariko I swear ndakwereka uburyo cyashobora kuwakoreshwa muri uyu mucyango wundi. Ntabwo Tshisekedi ariwe muntu wishimiye kutagira guverinoma nziza, ntabwo ariwe wenyine wishimiye kugira igisirikare gikubitwa n'abanyerondo gifatwa n'abanyerondo. Wose Tshisekedi nta muyobozi ubunumira gutyo, ariko kuko nyine hari ikibyishi inyuma birangira uwo mutego yaguye turi bubigereho. Ahubwo nsoza kuri iriya ngingo ya mbere, narindi kukwereka intambara ziri kuba kakanya same abavandimwe b'intambara ya mbere n'iya kabiri yese. Kuva ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi 2023 igisasu cya mbere cyakitekura ku butaka bwa Gaza, nibura imibare iragaragaza yuko 2028 bimaze gutikira. Kuva ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi 2023 ubu ngubu turi muri ongoing situation y'intambara ya Hamas na Israel. Uri muranyumva neza, 2028 hejuru bimaze gutikira muri iyo ntambara. UN ntihari, UN, United Nation ntihari se, ntifata imyanzuro se? UN kariya kanama k'umutekano ka UN ntigaterana se? Karaterana. And then what? Nyuma yo guterana and then what? Banzura iki? Bemeza iki? Bakora iki? Bya bihugu binyamuryango bihoraho muri UN hari icyo bikora, hari n'icyo bibasha, hari n'icyo byemera. None si intambara ya Hamasi na Israeli, ninde uri gutanga ubufasha bufatitse? Leta Zunze Ubumwe za Amerika, sibyo? Nibo bari gutanga ibikoresho, ibyangombwa nkenerwa byose kuri Israeli, urugamba rukomeza.
impamvu nakubwiye ngo turi mu bihe bise n'iby'intambara ya mbere ya kabiri isi ya mbere n'iya kabiri aho dutandukaniye nihonyine ni hamwe kuri technology niho honyine iyi ntambara iri guhuza Hamas na Israheli igihugu cya Irani na Iraq bari inyuma y'ibitugu n'antara za Hezbollah zo muri Libani abo bose bari inyuma y'ibitugu byande bya Hamas uyu mu president harya ninde ubundi uri kuyobora na Palestina Mahmoud Abbas ninde uri kuyobora ninde ramoze kunyibuta ninde uri kuyobora Palestina Mahmoud Abbas ninde cyangwa nubabona uwakera sinzi mu mubare abone nibeye ariko reka uwo mureko wariwe ariko uriho wese kanukanye ntari in control yo guhagarika ino ntambara kuko niyibeshye kayihagarika kanagira influence ikomeye arabatangiye kuzibera za nyungu zande zabyabiye kubikomeye akaga gakomeye cyane rero kamugwirira niyo mpamvu nta kiya bikora uko nukanye niyo mpamvu nta namahitamo afite abantu bibiro bihumbi turi kubona bisaga 28 biri gutikira kuzamura nta Israel ifitemo umubare muke w'abapfuye nubwo bapfuye nabo bitari ngombwa yuko bapfu iyi ntambara rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika abafaransa mwabonye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo bavuze ngo nihagarare cyangwa nirangira ati yati nibabanze bikize umwanzi n'ibindi nk'ibyo tubigenze gute se nge ndi kubibariza nk'umusivili byagenda gute ariko se kuko dutegereza abahanga bandika ibi bintu bari go tubyite amazina yabyo amaraso ari kumeneka ikiremwa muntu ese ubundi isi yakakanye dufite umuntu uko kuvuga ati umuntu yagakwiye kuba nk'ikiremwa muntu human being akasugira agasagamba akishyira kizana kapitalisme ntago bitwemerera ubwo nari mpuje evenement 3 ku ya 2024 2025 z'ukwa kabiri 2022 Russia Ukraine ku ya 7 z'ukwa 10 2023 Israeli tu Hamas Israeli tu Gaza muri Palestina ibyo bireba uko bimeze noneho kuva mu 1990 hejuru ya muri hejuru ya 1995 kuzamura ku butegetsi bwagiye busimburana okay urakoze cyane ni Mahmoud Abbas mwa kubona kumba business nabi babwiye ni Mahmoud Abbas ni president wa Palestina actually nawe ntabwo nese mujye mu vari cyo avuga aravuga iki wa mugabo yavuga iki navuga arahombya abatumye cyangwa se abamotivetinze Israel gukora kariya kazi ndi kugenda nsatira akarere kacu k'ibiyaga bikari uno munsi indege yacu yazengurutse cyane noneho nakubwiye 2022 njya 2023 2022 Ukraine tu Russia tu Ukraine 2023 Israel tu Palestina ubwo ariko turi kwibwira muri Gaza kuri Hamas noneho kuva imyaka myinshi ikinyejana byinshi UN imaze imyaka irenga 25 ku butaka bwa Congo ongoing situation y'intambara tuyirimo noneho byoye isura Yesu Amerika yakunda u Rwanda yuko rusiti rusotinga uti ibibazo bya Congo hanyuma kazi kagurwa gateze Yesu ubu mu Rusiya ejo bundi giye kuza Burundi koko akunda Burundi cyangwa ahubwo mu Rusiya ari kubona baramutanze umushi ku butaka bwa Congo kandi ntafite tere Umurusiya ntafite tere imeze neza nk'iyo umunyamerika n'umushinwa afite agiye kuzi Burundi tuvuge kuko akunze Burundi aje gufasha Burundi so nashakaga kukwereka icyo twakita igipatane cy'intambara njyana muntu zagiye ziba kuri isi ya mbere ya kabiri n'iya gatatu turi mwaka kanya nubwo mumbabarire ntago ndi urwego rushinzwe kunoma cyangwa kwemeza intambara ariko ibimenyetso nge mbona twicaye mu nkurikije byo ngiye maze iminsi ngenda negeranye n'isomera biragaragaza neza aho turi kanukanya iyi ntambara ya Congo n'uyu mutwe wa M23 ngiye kuri cyagika kivuga ngo kubona kubwiye uko Afrika yo ikeneye umuntu uri ufite panafricanisme muri we byo barahari benshi cyane ariko mwabonye ko bagungurukuta sinatinye kubikubwira barabananiza babashyiraho ibirego tubiriwe tujya kurifata Perezida Paul Kagame n'umwe mu bagabo iyi Afrika ifite n'abariya bagabo bo hakurya bagira bati uyu mugabo ufite abantu batatu nk'uyu mugabo byagenda bite akaga peteroli n'utu tubuye dukura hariya byakongera gukunda that's why bari muri position yo kumunaniza kano kanya mwabonye ku Rwanda barushyizeho ibirego ngo hari indege ya UN ngo igisirikari ni surface anti air missile ngo cyarashwe ngo n'igisirikari cy'u Rwanda ngo mu modoka yo mutamenwe ngo yari iri ku butaka bwa Congo mu gace kitwa ni muri Kichanga kitandu bari Kichanga uri kumva ibyo byose birego UN sihize ku Rwanda ibyo birego byose byo gusiga cyashu Rwanda n'igisirikare cyawo cy'u Rwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda ni rwa rukutana kubwiye abagabo bafite ubudahangarwa no gukomera ku butaka bwa Afrika ariko birangira babaye bakeya
rwarukuta kurumenera bonye ne bikabinambara ikomeye cyane aka kanya niba president Paul Kagame akaba yarafite ubushobozi bwo kuyarangiza ikibazo cya Kongo yaranabivuze rada mwiriko mudushinja ngo dufashe 2023 yaza kuba ritwe turi muhariye ofisiye rumari RDF iri hariye muri izo za masisteri twari muri izo za side Kivu tuba turi Kinshasa rika duhite twinjira muri no mpamvu nakubwiye uko ibingi biko kwa rukure abantu musoma hano hano muzi kwirinda ikintu cyo gufana hari ukuntu uhita ugira gutya wahaza ukumva ndi kuvuga neza u Rwanda n'ibifiteho bihuriye n'u Rwanda ugahita wumva ko ari ukuntu ndi gufana cyangwa ndi umunyarwanda ahubwo mwebwe musome mwifashishe imibare n'ibimenyetso n'amateka musubire muri operasiyo bita umoja wetu na operasiyo Kitona ibyayikorewemo nuko byagenze iyi FDR muri 2009 muri operasiyo umoja wetu operasiyo yamaze iminsi 37 yonyine yari imaze imizi yayo bari bamaze kwinyeganyiza ariko kugeza ubu ngiye nasomye mburi impamvu mu byukuri mu mbabarire giye mu bushakashatsi nakoraga nasomye mburi impamvu nyamukuru yatumye no operasiyo irangira muri biguru ntegereka mbivuge gutyo cyangwa se irangira cyari kifuzwa gato igisirikare cy'u Rwanda cya Kongo kitagezweho cyose ariko mu zindi nkuru nakomeje kwegeranya ni operasiyo yabaye n'ubundi n'andive ni ubuyobozi bw'u Rwanda n'ubwa Kongo bwari bwabyemeranyije ariko harimo igice kinini cyane kitifuzaga yuko biriya bintu bigenda kuriya kuko bari bakeneye cyangwa se bari batangiye kubona yuko FDL iri ku butaka bwa Kongo wenda hari icyo yabamarira operasiyo se ntiyarangiriye aho ngaho ariko nagiye ngo nkore kubukana yakoranye abasirikare 1500 b'u Rwanda bakanagiye ikirenge cyabo ku butaka bwa Kongo muri 2009 operasiyo murabona uko byagenze bafatanyije n'igisirikare cya Kongo none se iriya iniyo ubundi bari kujya gutwika ambasade z'Ubwongereza kandi buri gihe buri umunyamerika n'Umwongereza baba bari hamwe babari hamwe nkuru nka taiga harya nizeye nyamaswa z'inkazi ariko zigenda nimwe ibiri hepfo indi iri haruguru bigendana muri metero ku yindi USA hanili na UK nabo babari hafi nga United Kingdom babari hafi nga umutaliyani akakanye tuvugana ari ku butaka bwa Congo ambasada wa Itali bamwica ku butaka bwa Congo hari amakuru nasomye mu mbabare ntabwo nayatambutse mu mboni mu karere mwagira ngo wena ndatandukiriye ariko ubutaliyani bari ku butaka bwa Congo Leta Zunze Ubumwe bari ku butaka bwa Congo, Umurusiya ari ku butaka bwa Congo ku mucancuro, Umushinwa ari ku butaka bwa Congo muri bino bikoresho by'intambara karundura turi kubona zino drone M23 imaze iminsi ikongeza yo ishyira ku mishito, ubwo nagira nkumvisha ibihugu byose biri kuniganira ku butaka bwa Congo, urimo uranyumva neza, ibihugu by'abarabahari nibyo bitariyo cyane ukuntu cyangwa se udapfa kumva biriyo, so ibyo bihugu byose biri kuniganira hariya urinde ukumbwira ngo Kongo yabona amahoro none mwabaturagiye mu kintu kibabaje virusi mbi cyane kuko mwabaye manipulasi n'abarenganya bari kujya gutwika idarapo rya USA na ambasade ya USA bakavuga ngo turi kwamagana USA ngo Rwanda ruri muri M23 nibo bari gukora ubwicanyi muri Norokivu reba kujya gutwika ambasade ya USA uvuga u Rwanda ugatwika ambasade y'Abongereza uvuga u Rwanda ibyo bintu byaguha insinzi nganite Reka frankly speaking tube honest. Uri kwamagana umunyamerika n'umwongereza n'umufaransa uvuga u Rwanda. Ese bwo kubyo bwo byose niyo byaba nk'inshuti byose byaba ari inshuti y'u Rwanda. None u Rwanda bakaba bari kuba supportinga nabo kugira supportinga mu 2023. Logically giye nigeze gusomana na Shesengura ndeba n'amavideo nabonaga mbura buri kintu ntoramo. Uriya muturage aba yarabaye manipulate gute kugeza ubwo yumva ngo Amerika Umurusiya, Umwongereza, Umushinwa ari gufasha u Rwanda kujya gufasha M23. Baturage b'umubiri ibihugu byacu haracyari mwumva ari munini w'abaturage babaye ubwonko bwabo bwangirijwe ku gipimo kiri hejuru. Ubutegetsi bwa Kinshasa impamvu nababwiye ngo iri ambasade byaboroye kuyitwika nuko bwo buri kumva neza icyo umuturage wabo ari gukora kuko ari kugenda avuga ngo M23 u Rwanda icyo gihe uhise ubira intwari ku butaka bwa Congo. Ambasade mwabonye ko biri kugenda mwabonye ko bari kugaba ibitero ku muryango w'abibumbye sibyo barimo baragaba igitero ku muryango w'abibumbye ariko bari burume gihwa bari buceceke bihangana bapfe imodoka zishye ariko gahunda yabigirwa ku butaka bwa Congo bishatse kuvuga ngo ikintu mugomba kumva kakanya umutwe wa FDL wamaze gushyirwa ku rutonde rw'imitwe ishakishwa cyangwa se rw'imitwe ikora ibyaha by'intambara yakoze ibyaha by'intambara mu bitandukanye ntabwo UN kanukanye nta kintu iri kuvugaho M23 gusa kuko ifite imbaraga ariko mwari muzi ko binoroshye yuko M23 uretse ko bivugira ko bafite impamvu ikomeye barwana ariko mwari muzi ko byoroshye ko banifashirizwa na biriya bihugu ubundi nabyo bigajya bica inyuma mu butegetsi hariya bigakomeza kohereza support mu buryo mu cyangwa ubundi ikagira izo mbaraga bagahita bifata bakayigereka ku Rwanda
Rwanda igisubizo nibyo nyine bakabona uko bajijisha ibitangazamakuru bikomeza Al Jazeera za CNN n'ibindi byandika bakandika nyine byatangajwe n'ibyo bikaze. So uyu munsi ntago ryari byoroshye. Bamuverisha uko nababwiye ibintu bikomeye cyangwa se twaganiriye ku bintu bikomeye cyane ndetse mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko harageze ngo tumenye ngo turashaka iki turavaye turajyaye. Kubwo kuvuka kwa M23 mpamvu ndi kukubwira ngo ntambarire komine ateye ubwoba kuvuka kwa M23 I swear to God, if diriri bafite mu ruhare rushije ya 75%. Ntabwo ngiye mu mateka y'ibya Wikipedia n'ibiki byose. Na bibliography. Ariko M23 yemeye kongera gufata intwaro cyangwa se kwemera gufata imbunda ahanini byari bigendeye ku baturage b'ubwoko bw'abatutsi bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano muri Nord Kivu bagiraga gute bicwaga kandi sensibilisation na mobilisation y'ubwicanyi bukorerwa abaturage bavuga mu Kinyarwanda b'abatutsi yose yinjiye ku butaka bwa Kongo ifata n'imbaraga kubera FDLR. FDLR ifite uruhare rukomeye cyane mu iremwa n'ivuka rya M23. Aho hantu uzi guhita uhakura uruhumve neza. Impamvu nakubwiye ngo turi mu kaga gakomeye noneho mu karere k'ibiyaga bigari, u Rwanda n'u Burundi bigomba kuba umwanzi kano kanya ku mpamvu ebyiri. Burundi bwohereje umusirikare kujya kurwanya M23. M23 yarwanyaga FDLR. FDLR yahoraga ishaka inzira zo gutera u Rwanda. Ikinshasa bifatanya na FDLR mu kurwanya M23. FDLR nishaka inkunga yo kuza gutera u Rwanda nk'uko yari bishaka, ikinshasa bari buyiha ubufasha. None se ubwo ibyo bintu bitabaye ibintu biri hagati y'abakuru b'ibihugu, ninde wundi wabikemura? Kandi ibyo bintu bishimisha cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigasimisha u Bufaransa n'ibindi bihugu biri hariya nyine bibona yuko ibintu bikomeza kugenda gutyo. Sibyo aka kanya abaturage ba Kongo bari kwamagana mu Faransa, Umunyamerika, Umushinwa n'abandi batandukanye babashinja ko igihugu cyabo kiri gusahurwa n'igihugu gituranye u Rwanda. Ibyo bintu nibyo birimo urujijo, tunareke urujijo haba kuri abo bari kubivuga birimo n'urujijo kuba bikurikira n'ababona ibyandikwa hirya no hino. So ibitekerezo byanyu birakenewe. Dukeneye abandi bagabo bashobora gutanga ikiguzi icyo ari cyo cyose ku butaka bw'Afurika nk'uko ari ibihugu bike tubona bitabaye colonize par Abanyaburayi, ariko nubwo bigoye ariko birashoboka. Ariko ikindi mumboni mu karere nshaka muze kumva ibitekerezo abaturage bacu, nitugire uruhare bukomeye cyane mu kutagurika ibintu ngo tunabitware nk'uko abashaka kudukoloniza cyangwa se kudukuraho inyungu z'umurengera babitwara mu buryo bwabo. Imboni mu karere y'uno munsi nifuje kugarukira ko hari harimo ibintu byinshi ariko bikubira ku butaka bwa Kongo bwabyo biteye ubwoba. Kakanya intambara iri kugenda irushaho guhindura isura, goma iri mu kangaratete kuko ishobora gufatwa nubwo M23 yavuze yuko atari yo target cyangwa se atari gahunda bafite. Ariko lelas donkeya ibindi tubitege amaso turebe byaba biri kwerekeza, ariko uko byagenda kose ibyo nashakaga kubahiriza ni ibingibi. Ibitekerezo byanyu mubisange mu bishyiremo aho ngaho. N'ikindi niba ushaka kuduha amakuru cyangwa se ubuhamya, mugerageze mutangire mu nyaprochinga nta kibazo, cyangwa mumpamagare kuri 0783996614, ubwo wamvugisha. Uretse ko harabona bonye muri kumvugisha bitandukiriye, harabona bonye mushaka ko naba umurongo wo gucisha ibitekerezo byanyu, ariko nabyo nabonye bibugamye bibugamye sinatinye kubabwira barimo by'imwe nzange nzana n'abavuganga, ariko barimo nk'umusirikare w'u Burundi wanyohereje ibintu rwose ijwi nditambukije ahantu ntabwo byakunda, arimo aribasira abakuru b'ibihugu, ariko kandi ugasanga nawe wenda umeze nk'uwakoreshejwe n'abandi bagiye batandukanye. Byaba byiza ushobora kugira ibitekerezo bifite aho bibongamiye cyangwa se bihengamiye, ariko wireba ibitekerezo ku nyungu z'iwanyu cyangwa z'iwacu cyangwa z'abagukoresheje. Reba niba uko kuri niba uri umupanafurikanizimi mwiza unifuza ko akarere kaba mu bihe byiza, gerageza uzane ibintu ku meza bishobora gufasha imbaga ngari. Twishimiye ko tubona impunzi z'abanyarwanda muri Kongo cyangwa i Burundi, ntabwo twishimiye ko tubona impunzi z'abarundi cyangwa z'abanyekongo mu Rwanda. So niba nahaba bari abantu baje gutembera no kugira ngo ibintu bigende neza. Ubaka kanya gahinda gahari cyane ubwikenyi buri gukorerwa muri Nord Kivu, kuko abahanga batarajya ku nyandiko ngo batwandikire ngo iriya ni genocide iri gukorerwa abangaba, ntabwo ariko tubyita. Niyo umuntu agerageje kubyita atyo, by the way, nta n'izindi nyungu ziba zinabirimo, ahubwo bashobora kugutera amabuye.
makafu ngo hoya ngo rwona ngo bintu ngo biranga ngo jenoside ngo nibi ngo kandi ngo ntibiruze kandi amaraso ari kumenika kandi akamenika amaraso y'abantu bo mu kiciro kimwe witwa avuga ikinyarwanda akitwa umututsi muri noro kiva ari kwicwa bari gutwikwa bari gutwikwa uburyo bubi cyane ariko kuko nyine UN n'indi miryango ikomeye batarafata urupapuro tubona amagazete asohoramwo ko hari kuba genocide it's okay mwikenye muri bukomeze bubi yisadeke so muza afrika mamenye ko mukanye bohereje abandi basirikari umukuru w'igihugu yaciteka ko ibindi buri bindi 2900 bagomba kurura kajugujugu bakagigoma bakinjira mu mashyamba kugira gute ngo kurimbura M23 M23 ivuga yuko irwanirengera abicwa guverinoma yanga kurinda Sadeke wo n'umuryango urimo isinzi ry'ibihugu birinze bitatu ariko nta n'uyu n'umwe ubabajwe no kubona umuturage bari kumutwika bamuhora yuko ari ubwoko runaka kuza kugeza igihe utamenye ngo ninde uzaza none ngo atabare kugeza igihe utamenye ngo ninde uzaza muri jungo avuge ngo kuki aba bantu bicwa kuki guverinoma nta kikora kugeza gakanya turi kubona Tshisekedi ari kwimwira kaveke Kinshasa ntiwamenya nta na gahunda afite muri ibi bibazo ntibimureba abahanga bavuga yuko bamushyize ku butegetsi n'abamukoresheje cyangwa n'abamushyirira ibintu ku murongo bari kumbwira ati tuza gakina tukarimo ibintu bimeze neza none se ubureka mubazi ko uwo mu mboni yawe n'umubwenge bwawe urabona ari nde uzaza gatanga ubutabera akarenganura inzira akarengana arahari ubona ari nde ku bwawe ni UNC ni umuperezida runaka ukomeye se ni igihugu gikomeye ku isi se cyangwa ni nde cyangwa twitegereze nyine umuzuko n'umunsi wa nyuma w'imeruka icyo nemera nkurikije amateka n'ibyagiye bibaho mu bihugu bitandukanye no mu mpinduro y'amatwara nuko hari icyakorwa nubwo wenda bikigoye ariko at the end of time one day the great thing will be reka tubishyire akadomo gutyo mwakoze kubana nanjye mu mboni ya kare mu karere y'uyu munsi ni ku rugamba nk'ibisanzwe reka dusubire ubutaha